ahitamo kubeshya ikinyoma cyiza ati ntabwo umuzi iyo yibeshaga avuga ngo ndamuzi bari gutsinda nta handi yari kuzongera kubonana na Yesu hari icyaha umuntu rero akora kugira ngo kizatume yongera kubonana n'Imana hari icyaha umusore akora kugira ngo sasaganire na Yesu kwireka icyo cyaha rero tuba turi mu nzu y'umuntu nawe gutsinda yego reka tuye ijambo nyakubahwa Pasiteri atukureho impungenge zo kwirega kuko biracyari impungenge murakoze cyane nk'uko Gakwaya abivuze gutanga urugero kuri Petero icyaha cyose aba ari icyaha ahubwo icyakirije Petero akongera kugira amahirwe ya kabiri yo kongera kwicarana na Yesu nuko nyuma yabyo y'ibyabaye byose yagiye ahantu arabyicuza arihana icyo gikorwa yakoze cyamuhaye amahirwe yo kongera kubonana na Yesu ariko kwihakana Yesu byo yari yabikoze yacumuye ahubwo amenya ibanga ryo kugenda kwihana no kwirega ku Mana abibabarirwa ibyo waba warakoze byose iyo wihanye iyo wireze urabibabarirwa imbabazi zihora iteka ryose Kwaya rero ngira ngo wabyumvise mbere aho nyakubahwa Pasiteri yagereje nagira ngo ukomerezeho ariko ubwo icyo kwirega cyo twagikorotiye twagikorotiye ahubwo impundu zivuge amashyi yongere akome amagambo make ibikorwa byinshi berekeje kubera ko nyemereye gukomeza kandi nta na rimwe ntigeze ngaragara nka kutagira ukuri ndagira ngo ijambo nyemereye nze kurivuga mu ijwi ry'umuntu waba bariwe maze kubabarirwa burya arashimira amara gushimira uko bivuze agahakwa Imana duhora duhakwa hari n'abahakwa ku bantu ndagira ngo mushimire bikwiye ku mutima kutubabarira burya bigana no kutubohora no muri aka kanya nongere intero y'ijambo ngira ngo tubicishe mu buryo bw'uko nabigusabye utangirira kubasaba umugeni ariko nabwo mu magambo yiyoroshye kandi magufi Nawe wamuha umugeni w'umutima niringiye yuko nazamuha ubwo turi kumwe ushaka Uzimimana